Biri hanze yahoraga akora mu nkono y'umugore we, ariko umunsi umwe umugore abiganyira bagenzi be, baramubwira ngo azashyire amase apfundikire inkono. Umugore abigenza atyo, mu gicuku Birihanze arabyuka apfundura inkono aratamira, rimwe kabiri vuba vuba, atangira kumukorwa no kuruka. Umugore aramubaza ati: ese Birihanze bikugendekeye bite? Umugore ati: nyuze hanze inka inkubita umurizo mu kanwa, none numva ngize isesemi. Umugore ati: rekeraho wenda uriya amase yazo.